RTC, iwa chibikorwa biruta magambo. Ishuri ry'imyuga n'ubumenyingiro Rubavu Technical College TVET RTC riherereye mu murenge wa Nyundo mu karere ka Rubavu hepfo uruganda rw'icyari rwa Pfunda riramenyesha ababyeyi bose bifuza kwarera ko kwiyandikisha mu mwaka w'amashuri wa 2022-2023 byatangiye. Ishuri bafite imyanya amashami atandukanye nka banyeshuri barangije icyiciro rusange Troncome, hari imyanya muri level ya gatatu muri Automobile Technology, Kanishi Electronic and Telecommunication, Food and Beverage Operations, ariyo hoteleri en tourisme ubukerarugendo. Ku banyeshuri barangije level ya gatatu n'iya kane, ishuri bafite imyanya amashami nka Auto Transmission and Control System, Auto Electricity and Electronic System, Culinary Arts, Tourism, Telecommunication ndetse na Electronic Services. Kwiyandikisha bikorwa buri munsi ku cyicaro cy'ishuri masaha y'akazi. Wiyandikisha ushoje icyiciro rusange Troncom azayitwaje icyangombwa cya repu cy'amanota y'ikizamini cya Leta cya Senior 3, fotokopi irangamuntu, amafoto abiri magufi n'amafaranga 5,000. Kubifuza imyanya muri revo ya kane n'iya gatanu, wazana birote zose guhera muri revo ya gatatu ndetse na portfolio zabo. Ishuri bafite amacumbi ahagije y'abahungu n'abakobwa ndetse twakira n'abiga bataha. Ishuri kandi bafite hoteli ndetse na garaje byo kwimenyerezamo umwuga. Ku bindi bisobanuro mwahamagara kuri nimero zikurikira: 0788574 cyangwa se 0782-3239-91-3. RTC TVET School, iwacu ibikorwa biruta amagambo. Buri wese ahawe ikaze. Biruta magambo, RTC.